ndabashuhuje mwese mwitabiriye iki kiganiro nk'uko nabagejeho ubutumire tugiye kuganira ku muco nyarwanda tugiye kuganira uburyo abantu bashobora guhererekanya umuco nyarwanda nkaba rero natumiye Sanzabera Jean de Dieu Sanzabera Jean de Dieu ni umunyamakuru ariko ni umwanditsi w'ibitabo inzobere mu busizi mu mateka akaba afite inararibonye mu mateka y'impitabihe ku Rwanda yabayeho mu bihe byashize nagira ngo rero mbere y'uko dutangira twinjira mu kiganiro nyirizina Sanzabera utwibwire mu gitori urinde urakoze cyane Karirima ndi umusizi Sanzabera Jean de Dieu intiti itekerereza ingoma Sanzabera banzaga ibwami bwa Nyagashumba Kamushi bakaramira wagatabazi kabugira nde bwa makara yasesonga ya makara ya ndiga ya gahutu kaserwega rwa mututsi mututsi wa gihanga aba ndo mu muryango w'abera babega ndo umusizi n'umushakashatsi ku muco amateka n'ubuvanganzo aho maze kwandika ibitabo bisaga 96 birimo amateka birimo ubusizi birimo ubuvanganzo amazina y'inka imigani n'ibindi byinshi bijyanye n'umuco n'amateka y'u Rwanda ntuye i Kigali mu Rwanda i Gasabo iwabo banyarwanda ngayo nguko Sanzabera rero nagira ngo dutangire umaze kwivuga wumvise kuri umwega ariko hari icyo bivuze kuba umwega yego agasongero ya tubwire ubundi abeganyirizina numwe mu miryango migari y'abanyarwanda kugeza ubu nabashe gukorera ubushakashatsi igera muri 2026 ariyo benshi bakunze kwita amoko y'abanyarwanda abega bifite igisobanuro cy'uburyo bubiri umwega mu kinyarwanda ni umusozi urahirengeye ikirango cy'igihugu umuntu arohabura bahabye bishaka kuvuga ngo ubonye umwega yagombye kuba ahita abona u Rwanda akabona uko rusa ubwiza bwarwo n'imicururanga umwega nanone mu kinyarwanda bituruka ku rwega urwega ni ifamu y'inzuki ahantu bororera inzuki ubwo bavuze ubworozi bw'inzuki hita wumva ubuki nukuvuga ngo rero umurage w'abega ni uwo kuba indyoshya ndyo z'igihugu gushaka ibintu byose byatuma igihugu be abene icyo bagikunda n'abanyamahanga bakigendamo bakifuza kugaruka ndetse bakenshi bakifuza no kugituramo uwo ni wo murage w'abega ni wo watwokamye kugeza na n'ubu kandi ibigwi byacu turanabizi yuko umurage wacu ni ukwikorera ibiremereye tugakora ahakomeye ibyo nibyo by'ibwega mu ncamake nkubajije umuryango w'abega kubera ko wari umaze kwivuga ikivugo cyawe cyerekana ko uri umwega mpita mboneraho ni nayo mpamvu ntabwo wenda turi buze ariko kubera ko ushobora no kuvuga n'abanyiginya uko tuwe noneho mbere yo kujya mu nganzo rwose nyayo ukuri kw'ibiriho imiryango migari yose y'abanyarwanda uko ari 2026 yabayeho kubera tashi cyangwa se icyate buri muryango wabayeho wahawe mu mushinga wo kubaka u Rwanda ubundi imbaga y'abanyarwanda ikubiye mu bice bitatu by'ingenzi hari icyo twita ibicumbi bikuru by'umuryango ari cyo giti gifite umuzi mu ihango ry'igihugu kuko ngo ibyo bicumbi bikuru by'umuryango ni bitatu hari abasinga hari abazigaba ndetse n'abanyiginya abo bose nibo babaye inkomoko y'imiryango migari cyangwa se amoko y'abanyarwanda agera muri 2026 abasinga babyaye amoko 9 abaziga babyara amoko 3 abanyiginya babyara 10 haza noneho nabo bita indara ndetse n'abasigari bakomoka bitera abanyoro bagabye mu Rwanda akaziraho ndetse n'abashi n'abahavu bombi bakuzura imiryango 2026 abanyiginya n'ubucumbi bikuru by'umuryango w'abanyarwanda
byatangiye gutura mu Rwanda bikurikira abasinga. Ariko mu gusesekara mu byino baje bitwa izina ry'ibigwi n'ibirindiro by'icyo bifuza kuzaba cyo n'icyo bifuriza hazaza ubutaka bagiye guhanga. Abanyiginya mu Kinyarwanda bivuga abantu barambye ku butunzi n'ubupfura. Ibigwi byabo byari ugutwara, byari ugutunga, byari ukugira ubuntu, byari ukugira umutima no gutekerereza akarere. Nuko ngo nibyo bigwi byabo, kuko akenshi mu nyito y'amazina y'imiryango migari y'Abanyarwanda ibikubiyemo ibyo bifuza kuzaba cyangwa se umurage bahawe cyangwa icyo bifuriza kuzaba kuzaha abana babo n'icyo bari cyo muri ibyo bishya. Niyo mpamvu ubona imiryango migari y'Abanyarwanda yisuzumye uko bitwa, usanga bifite harmoni cyangwa se urwunge rw'ibyiza bifuriza u Rwanda. Nagwa nk'urugero abasinga mu Kinyarwanda ni abanyensinzi. Myinshi mu miryango migari y'Abanyarwanda ifite inyito ikomoka mu Bunyankore. Abasinga ni abanyensinzi kuko nibo bageze bwa mbere ku butaka bw'u Rwanda. Abegangira ngo ibyo nawe babwiye abazigaba ni abarema byiza, nuko ngo basesekara mu byino intego yabo yari ukurema ibyiza. Abagesera ni abanyaburumbuke, abasindi ni abaragwangoma, ababanda ni abanambiramurage. Urumva iyo nyito yose igenda igaragaza ko ari ibigwi n'ibyo bifuzaga kuba byo. Nuko ngo rero imiryango migari yose y'Abanyarwanda uko ari 16 na 26 abasinga babyaye 9 irimo abasinga nyirizina, harimo abahunde, harimo ababanda, harimo abasita, harimo abungura, harimo abenengwe, harimo abanyakarama, hakaza abongera. Iyo niyo miryango migari ikomoka ku basinga. Naho mu bazigaba harimo abazigaba nyirizina, harimo abahinda, harimo n'abagesera baziranyende. Mu banyiginya harimo abanyiginya nyirizina, harimo abasindi, harimo abacyaba, harimo abashambo, harimo abahondogo, harimo abega, harimo abaha, harimo abakono, harimo abatsobe, harimo nabo bita abashingo. Hakongeraho rero n'imiryango igera muri ibiri ikomoka mu bisigara by'abanyoro byasigaye igihe abanyoro bateraga mu Rwanda, aribo bitwa indara ndetse n'abasigari. Hakiyongeraho n'abashi ndetse n'abashi b'abahavu, ubwo tukababumbye imiryango migari 26 ibumbiye mu muryango mugari w'Abanyarwanda kuri ubu dufite ubu ngubu. Ariko iyo urebye mu by'ukuri mu bigaragara usanga imiryango migari dufite ubu mu Rwanda iyiganje ari 22, kuko igera muri 4 iyo yakatiwe mu butaka bwa Uganda. Uganda hariyo abahinda, hakaba hariyo Uganda hariyo abahinda, muri Kongo hariyo abashi, hariyo n'abahavu ndetse n'abahundi. Naho mu Rwanda ishinze imizi kugeza ubu igera muri 22. Ubwo iyo navugaga 26 ni igihe cy'umwaduko w'abakoloni bataraca mu Rwanda ibice, ariko niyo ngiyo iri muri za Kongo cyangwa za Uganda bagiye bafite amashami yabo mu Rwanda, kuryo utavuga ngo bazimye mu Rwanda burundu nubwo ubutaka bwabo bagiye mu bindi bihugu. Urakoze cyane kutubwira amoko niba ntibeshye y'Abanyarwanda 26. Nagira ngo nkubaze noneho u Rwanda, kuko dufite igihe gitoya, ntabwo turi buze gutindana cyane kubera amategeko uri buze kubahiriza yo kutaha kare kuko ngufatiranye uri mu kazi. U Rwanda rwagutse rute u Rwanda rwa kera? Abundi amateka y'u Rwanda akubiye mu bice bitanu by'ingenzi. Hari amateka ya mbere y'u Rwanda, ndagira ngo murogoye gatoya, hari abamaze kuza babwira uwo uri we. Ubu turi kumwe na Sanzabera Jean de Dieu, akaba inzobere mu busizi, ubwanditsi, amateka y'impitagihe ku Rwanda yo hambere. Niwe rero umaze kutuganiriza ku bijyanye n'amoko 26 yaranze u Rwanda, harimo abega, abanyiginya, abazigaba n'abandi, akagera kuri 26. Ubu rero dutangiye igice cya kabiri cyaho uko u Rwanda rwagutse. Umwanya wawe umusizi. Nubwo abantu muri kumwe ntabamenye ntacyo burya ngo umwami akubahiriza nk'ukuzi. Reka nkomeze. Ubundi amateka y'u Rwanda agizwe n'ibice bitanu by'ingenzi.
hari amateka ya mbere y'u Rwanda mbere y'uko u Rwanda rubaho ubundi hari iki niho dusanga yuko u Rwanda rwarugizwe n'ibihugu 29 byari ku buso bwa kilometero kare 1662 na 668 igice cya kabiri kivuga ihangwa ry'u Rwanda u Rwanda ruhangwa hashyirwaho imfatiro zo kurwubaka kugira ngo rushinge imizi n'imiganda hategurwa hazaza heza harwo igice cya gatatu ni icyubaka ry'u Rwanda ibyo iyo myaka yose ibifite ibibariro akaza igice cya kane cy'isenyuka ry'u Rwanda rugundagurana n'abakoloni rugundagurana n'isenya gihugu kugeza kuri genocide yakorewe abatutsi mu 1994 akaza igice cya gatanu aricyo turimo ubu ngubu aricyo cyo kongera kubaho ku Rwanda gikesha RPF inkotanyi babohora u Rwanda tukongera gushinga imizi n'imiganda mu mateka y'u Rwanda rutitangira guturwa ubikoze igenekereza nahasaga muri za 300 nibwo abaturage ba mbere bahasesekaye bavuye muri Uganda abatuye bwa mbere ku butaka bw'u Rwanda ni abasinga bafite inkomoko ku bahima ariyo mpamvu mubona mu mateka banabita abasangwa butaka baza gutura mu butaka bw'u Rwanda baze baronda ubutohe bw'ikiyaga cya Kivu n'amashyamba ya kimeza nka za Gishwati na Nyungwe na Mukura kugira ngo babashe guhiga inyamaswa zo kurya n'impu zo kwambara ndetse babashe no kubona aho bororera inka zabo nuko baragenda bashinga gakondo yabo nkuru mu murenge wa Rutsiro nako mu karere ka Rutsiro mu mirenge ya Zaboneza aho bita za Musasa aho bita za Gihango za Ruhango ndetse na Mushonyi n'umurenge wa Nyamyumba muri Rubavu baraza baratura batangira kwagura ubutaka bwabo bagana mu Rwanda rwo hagati kugeza ubwo bageze kuri Nyabarongo mu myaka bose abasinga bamaze bahanze ibihugu bigera muri 16 muri 29 byari ku butaka bw'u Rwanda nyuma yaho ariko mu gihe abasinga bazaga bazanye na bene wabo bazigaba abazigaba nabo bakomoka ku bahima bo muri Uganda baraza nabo baronda ubutohe bw'ubutaka bw'iburasirazuba ku ruzi rw'Akagera mu ishyamba ry'Akagera baronda ubutohe bw'ibiyaga bihari bya Hago bya Nasho maze bahangamo igihugu cyitwaga urweya rw'umubari aho ba gakondo nkuru y'abazigaba kugeza ubu iherereye mu murenge wa Mwiri na Murundi wo muri Kayonza ndetse n'utwa rw'imbogo no muri Gatsibo abonaho bagenda bagura ubutaka bwa bagana mu burasirazuba bw'u Rwanda ndetse bagarura no mu Rwanda rwo hagati bigeze ahasaga mu gihumbi bigeze ahasaga muri za 700 nibwo abanyiginya basesekaye mu byino bavuye mu majyaruguru y'ihembe rya Afurika baraza bageze mu Rwanda basanga abazigaba barakabye barangije barabaza ati se mwebwe muri abahe mwitwa abandi bati twebwe twitwa abanyiginya ihangane vanaho mikro yawe vanaho mikro yawe komeza yego noneho ndumva twajyana nuko basesekara mu byino ntabwo bigeze bavuga ibisekuruza byabo by'izina ahubwo bavuze izina rikomoka ku bigwi n'ibirindiro basesekara nyino baravuga bati twebwe twitwa abanyiginya mu gihe abandi bo babitaga ibimanuka nuko bageze mu byino bati turi abanyiginya babavuga bati se abanyiginya ni iki mu Kinyarwanda ngira ngo nabivuze ni abantu barambye ku butunzi n'ubupfura batari nkirabuheri badakize vuba baremeye gutegeka abari byo bigwi basesekare ino bakimara kugera ino abo bahasanze ni ukuvuga ngo abasinga n'abazigaba nicyo gihe hahise haza imvugo ndangatandukano tugunda kubona mu mateka y'u Rwanda irimo abasangwa butaka ndetse n'ibimanuka abasangwa butaka ni izina ry'icyubahiro ryahawe abasinga n'abazigaba n'imiryango bakomokaho kuko nibo bashyitse bwa mbere ku butaka bw'u Rwanda bakabuhangamo ibihugu bakabututira bakabutsura bakaburemamo indeka bagahanga ibihugu bakabiha amazina iryo zina n'icyubahiro babahaye kuko nibo batamuruye amashyamba ya kimeza yo ku butaka bw'u Rwanda bakahangamo ibihugu abasinga n'abazigaba n'imiryango bakomokaho nabo babita ibimanuka iyo usuzumye neza ibimanuka mu Kinyarwanda bitandukanye n'imyumvire benshi bafite bumva ko ibimanuka
ari abantu bahanantutse bakakubita ku butaka bw'u Rwanda, abandi bakumva ko ari ibiremwa byavuye ahandi hantu. Ariko isuzumye neza inyito biswe n'ababasanze, usanga ibimanuka bivuga nko mu Gifaransa le descendant pour changement, abantu bamanutse bafite ibyo baje guhindura, cyangwa se mu kinyarwanda kindi twavuga mu Gifaransa remissionnaire, abantu baje bafite misiyo ibazanye kuri ubutaka bw'u Rwanda. Nuko ngo abari bise ni abasinga, ntabwo ari ukuvuga ngo bitewe n'uburyo bababonye baje bafite imyitwarire idasanzwe mu myumvire, mu mibereho n'imibanire, mu iterambere ry'ubukungu bushingiye ku nka, mu bworo, mu mibereho ishingiye ku igaba n'igabana ry'inka, niko kubita ibimanuka. Baraza bashinga imizi mu Mubari, mu Rweya, basanga umwami utegeka muri icyo gihe yitwaga Kabeja. Kabeja mu kubacumbikira yabahaye umusozi baturaho, barangije bawita izina, bawita Remera. Mu mvugo y'iki gihe, imvugo yo gushyoma, bahita ngo ni Remera. Nyamara ni Remera bituruka ku nshinga kuremera, ubu ni mu murenge wa Remera mu karere ka Gatsibo. Muri uko kuhatura bahise iryo zina kugira ngo amateka yabo atazagenda yibagirana, yimuka yimuka y'uburyo baje gutura kugira ngo bagere kuri ubu butaka. Abanyiginya babaye isanga n'ingoyi n'abasanga butaka babazigaba, baraturana, barabana, babatoza ubworozi bw'inka, nabo bagenda bagura, batura mu mirenge myinshi irimo Rwimbogo, irimo Rugarama, irimo Remera, irimo ndetse na Nyagihanga, iyo ni mirenge iri muri Gatsibo. Igihe cyarageze bakomeza kwinjira gahoro gahoro, kugeza ubwo umwe muri bucura bw'ibimanuka witwa Kazi yinjiye kwa Nyamigezi, umwami wo mu Mubari, ashakamo umugore. Ashaka Nyirarukangaga, babyarana umwana w'umuhungu n'abandi amateka atagaragaje witwaga Gihanga. Buriya Gihanga amateka y'u Rwanda ni imvange y'umuzigaba Kazi ndetse n'umunyiginya. Barabana, Gihanga arakura, akurana n'abagaragu ba se batatu, umwe witwaga Gahu, undi akitwa Kazigaba, undi akitwa Gakara. Ariko bigezeho se na nyina baza gutabaruka vano ku isi. Gihanga abana n'abagaragu ba se, abana na ba nyirarume ba Nyamigezi batwaraga Umubari ibihe bishyira kera. Igihe kimwe Nyamigezi watwaraga Umubari w'u Rweya, ari cyo gihugu cy'abazigaba, ajya kuraguza. Mateka y'u Rwanda bagiraga umuco wo kubaho babaza bareba kure, bakareba imibereho n'imibanire y'ahazaza habo. Nta muntu wabagaho igihe kirekire atagiye kuraguza, atagiye guhanuza, atagiye kubaza barekure, abareba kure ngo bamubwire ahazaza he n'ahe gihugu cye. Nuko Nyamigezi afata inzira ajya kuraguza, barangije bamubwira ko agomba kwitonda yuko umwuzukuru wabo, mwishywa wabo Gihanga, azabambura ingoma, igihugu akagitwara akakibambura. Nuko batangira kumwanga, Gihanga akibaza impamvu ibitera bikamuyobera. Bukeye abitekerereza abagaragu be batatu, uwitwa Gahu, Gakara na Kazigaba. Ariko muri bo uwitwa Gahu akaba yari umupfumu nawe. Nuko arababwira ati rero ati nimuhumure wowe Gihanga cya Kazi, ejo nzakubwira uko bizagenda. Mukeye mu gitondo nuko aramubwira ati naranye n'inyamaswa mu nzumu, mbona umugabo uzarya amahugu atazayishyura. Muri make izo nzozi yamurotoreye cyangwa izo ndagu yamuhaye ntabwo zari zitandukanye n'izo Nyamigezi wa Kabeja yabwiye Gihanga, yabwiwe n'abapfumu yuko Gihanga azabambura igihugu. Kuko kumubwira ngo nararanye n'inyamaswa umu, inyamaswa yamuraguriraga ni Gihanga, mbona umugabo uzarya amahugu, umugabo uzarya amahugu ni Gihanga kandi atazayishyura, ni ukuvuga ngo azafata ibihugu akabyigarurira akabihuza bikaba igihugu kimwe. Arangije aramubwira ati rero mwana wa databuja, bigaragara yuko iki gihugu atari icyawe, ngwino njye kukwereka igihugu cya basogokuruza. Ubwo nibwo bambukaga, bafata Muhazi, baragenda burira umusozi wa Gasabo, bawuhangaho igihugu bakita Gasabo. Ubwo aho ngaho tugeze nahasaga mu 1991, aho amateka tugaragariza yuko Gihanga yari amaze kuba umusore w'igihame. Iyo bavuze umusore gihamye ni umuntu ufite imyaka igera muri 30, aragenda ahanga igihugu
akita Gasabo. Kucita Gasabo nabyo bifite icyo bivuze. Ubundi mu mateka y'u Rwanda mwese murabizi umumaro w'igisabo ni ukubungabunga no kubuganiza amata. Kandi amata mu Kinyarwanda avuga ubukungu, avuga ibyiza, avuga uburumbuke, avuga amahoro. Nuko ngo rero kuyita kwita igihugu Gasabo ntavuga igisabo nuko karagahugu gato kazaba isoko y'ubukungu burambye amagana n'amagana. Buriya aho igihugu cya Gasabo cyatangiriye kugeza ubu ngubu ni mu mirenge igera muri 6 y'akarere ka Gasabo ariyo Nduba, Bumbogo, Rusororo, Ndera, Rutunga, Gikomiro ndetse n'umurenge umwe witwa Fumbwe wo mu karere ka Rwamagana. Umva karagahugu gatoya kameze nk'ikirwa kari bisigara ibindi bihugu byatinye kujya guturamo kuko ha kari kagoswe n'ibyogogo by'uruzi rwa Nyabugogo, ibishanga bya Rufiji na Nyandungu, ibishanga bya Rugende ndetse ukongeraho n'ikiyaga cya Muhazi. Muri ibyo bihe u Rwanda rwamaze kugira ibihugu 24 bigengwa n'abasinga n'abazigaba. Gihanga na waraza ashyiraho icye bibi bihugu 25. Ubwo abahanzi igihugu atangira gutekereza uburyo azacyubaka, atangira gutekereza uko azakigendamo nuko azabana n'ibindi bihugu bizengurutse u Rwanda. Mu majyepfo hari igihugu cyitwaga Ubwanacyambwe. Aho Ubwanacyambwe bwari buhereye kugeza ubu ni mu karere ka Nyarugenge mu mujyi wa Kigali, akarere ka Kicukiro, Gasabo mu majyepfo ndetse na Rwamagana iburengerazuba ahahoze hari komini Bicumbi. Mu burengerazuba hari igihugu cy'Uburiza cyari kigizwe n'akarere ka Rulindo ndetse na Gakenke. Mu majyaruguru ho hari bitaka by'ibisigara byarimo Gicumbi na Nyagatare kugeza Zambarara. Hari icyanya cy'inyamaswa zisagaguramo hatarahangwamo ibihugu. Ngayo nguko karima uko niko guhangwa kw'ibihugu kuri ubutaka bw'u Rwanda. Mbere y'u Rwanda hari ibihugu 24 ngira ngo nabikubwiye ndetse na Gasabo yaje ikaba ya 25. Nyuma yaho haza gukomeza guhangwa ibindi bihugu birimo Bugesera, birimo Ndorwa, birimo Kibari, birimo n'Ubugara. Ibyo byose byari iby'abene Gihanga nuko bigera ahasaga mu 1920 u Rwanda rugandagajemo ibihugu 29. Urakoze cyane umusizi. Nagira ngo mpikaze abaje bashyashya mbere yuko dukomeza. Turimo turaganira na Sanzabera Jean de Dieu, akaba inzobere mu busizi, ubwanditsi, amateka, imitabihe ku Rwanda yabayeho. Akaba azana kutubwira n'ibitabo byinshi amaze kwandika n'ibyo agamije kuduha mu minsi imbere bigeraho kuri 3 niba ntibeshye. Sanzabera rero akaba ari n'umunyamakuru. Tumaze kuganira ku Rwanda rwagutse, yatuganirije n'ukuntu u Rwanda rwakira nyine rwari rumeze rurimo amoko 26, abega, abaziga, abanyiginya n'abandi. Na uyu munsi nkaba nshaka ko ntabwo nikubira cyane ku Rwanda, nshaka kumenya utuntu dukeya ko dufite umwanya mutoya. Ndashaka kukubaza hari amagambo nigeze kumva mu biganiro byahise najyaga uko ndagukurikira cyane, abase b'imiryango ni bantu ki mu mateka y'u Rwanda? Burya bari bafite organization ikomeye cyane ku buryo buri muryango wose cyangwa buri bwoko bw'umuryango bwibona muri administration cyangwa se muri society nyarwanda muri rusange. Abase b'imiryango bakomokaga mu miryango 3, bari abazigaba, abasinga n'abagesera. Inshingano yabo yari yo gutangiza no kurangiza imanza z'umuryango. Iyo bavuze urubanza mu Kinyarwanda ntabwo ari uriya rukujyana mu rukiko, ahubwo imanza ni ibintu byose umuryango ukeneye ngo ubeho. Harimo iyo bavuze imanza z'umuryango bavuga ni bo bari bashinzwe gutangiza ubuhinzi, bakanabusoba kare nabo batangiza gusarura, ni bo bari bashinzwe gutangiza ubukwe akaba ari nabo babusoza, ndetse ni nabo bari bashinzwe kurangiza imanza zisanzwe baca ibyiru gukurikira icyo bita, ni nabo bari bawisiye b'inkiko. Mu Rwanda twagiraga inkiko zigera muri enye, hari urukiko rw'umuryango,
urukiko rw'abunzi, urukiko gacaca ndetse n'urukiko rw'umwami ari rwo rw'ikirenga. Abo rero bitwaga abase b'umuryango, cyo bari bashinzwe ni ugukurikirana izo manza zose, zaba imibereho myiza, zaba inshinjabyaha, zaba imbonezamubano ndetse n'imibereho myiza muri rusange y'umuryango nyarwanda. Nuko ngo rero buri rugo iyo organization yose yari mu